Mihanda man, ibintu bisigaye byarakaze imirodi. Rwose ndabibona. Ntabwo sinzi impamvu mwebwe mutanzanira ahantu umuntu yajya gushitura inoti. Ako man, hariya hepfo bobo hariyo ibyana. Ubwo ibyana byiri Byahaze inote. Byahaze inoti si ubwo icyo kintu uba wakibwiye kare? Aba yabyishe, aba yabitubwiye kare. Cyaba cyabyishe man, iki ngiki kimaze kuzana ubuzozo mu kazi kose. Ubu ngubu noneho urabona dore ukuntu dusigaye tumeze. Ubu ngubu tugiye kwikoza he? Hari hepfo wa kintu tumaze dushitura ibintu byo kwambara n'ibintu byinshi by'imirire. Kurya. By'imirire rata wa kintu wowe utangiye kuzana ibizozo mu kazi sha. Ubwo se urabona twaraturutse icyaro tuje gukina? Oya. Twagiye ahubwo. Ahubwo tugende man, genda bizi neza uko man amashuri nize mfite njyewe atatu, twa turi twane se. Ariko nanjye nubwo mfite rimwe ryanjye, nabwo barinywemo kubera kuba uwa nyuma, ariko nanjye nagerageza. Ntacyo, nibwo bwenge bwawe, umutwe wawe ubundi nta n'ubwenge wagira. Sha, tugende. Nta naho dutaniye nubwo dukoreye. Umva ndogo sanje, ubwo rero gahunda imeze ite rero? Jya gushaka ahantu twakura akantu rero ko kurya. Ubwo wakintu uwo muti hano ni uyu nguyu, urumva tukigera kuri groupe ya mbere kuri za ngagari ziba zikwisha ibintu. Zahaze inote. Aha, umva ukuntu tugiye kujya tukayibwira ati rero, ati ubu ngubu umubugonganye n'umumotari, none leta yapanuye iri kwaka imisoro wa kintu, urumva ukaba no kumva noneho biba bigira ubwoba nyine kuko bizi ko bikora fraude byataye, bigahita bivuga ati reka ducomoke wa kintu. Urabizi se? Urabizi? Ndabizi. Yaba data we, ndagukubita jedo. We tugiye ducanye, ducanye, ducanye. Njye ndabizi, ndamurya neza. Genda murya mana, genda murya, genda murya, genda murya. Gufumbuza ari akabiri. Genda murya mana, genda murya. Ariko ntareke no kureba, genda murya, genda murya, genda murya rwose. Narebye, narebye, ahubwo genda murya. Ngenda fata, ngenda fata, ngenda fata. Nta kwisubiraho ufite. Eh. Nawe urabyemera, urumva urimo neza, wafashe afashe. Ndafata. Undi ninde? Ubu mana, ushyiraho. Ubu ni umunsi ndararane mana. Ubu ni umunsi ndameze nabi pe. Yashyizeho irasi. Ayo umupira bari muke, shyireho bibiri. Shyiraho bibiri. Fone irahenze. Twagiye, twagiye, fata, fata, fata. Nafashe, Twagiye. nafashe. Twagiye urimo. Umva kiryango. Muzi bibaye. Habaye iki? Habaye iki? Reka babwire rero ibintu wakintu ukuntu ibintu bigenze hariya hirya rero. Ibi habaye impanuka. Umumotari, umubu ugonganye n'umumotari. Koko se? None umva ikintu kibaye, urumva we Sasha wisa, umva ikintu rata kibaye. None leta yapanuye irashaka gutanga iki umusanzu Ukoze ku ijana. Ijaje aha ngaha. Akabazo, uno mujama wanyu kaza dutera ibintu cyangwa muje kudutera? Oya, ntabwo wapi, twebwe ngo natwe tuba turi kwirukanka iyi turutanga. Twaca. Ahubwo natwe Twagiye, twagiye, twagiye. muguruke we, namwe muguruke, muguruke. Ewana iwe ndayiriye we. Cyane uzi ko bari inyuma uko baza, cyane uzi ko bagaruka. Ndebe iyi ni taci. Nayiguhare. Ese niwe uyoboye amabandi cyangwa nicyo wayoboye? Umva wowe, tuzi, urumva, umva se, umva ukuntu Ako mbese tuzayagabana. Nzabahanyura rwose, ntabwo mubizi ko ngo turi muri koperative imwe wakintu turebera, urumva? Ko nayishimye Ya nyayo. We Nini mubike cyangwa po mubike reba po ibyangombwa. Umva mubwire, tuza gatoya, buriya biriya bicamo ushobora mu kanya kugaruka. Iraka neza, uzi ko ibitaka siko namwe muri abanyacyaro koko. Yeee, iki ni igitaci, ujye uvuga ibitaci bimeze gutyo nyine. Iyi ni taci. Hari ibyo ni byo bita ibitaci rero. Sigara bwa mbere Sasa rero nyibonye. mubwire. Ako mana kakanga gakurikiza. Ngaka se ngaka karafotora sha wa kintu. Umva rero, nibi biyuya se niba tuzajya tujya kwahira, nta kindi nzajya kubita n'injegera she ishaka kuzana umutwe muri ibi. Umva rero mubwire. Dufite n'icyangwe. Ibisango nyine, ubundi tuzajya twikwiza ubusuti nyine, ubundi twikoze imiroti nyine, tujye natwe gutwika tu mu bupare nyine buhara Kigali Kimironko. Ahubwo se reka nkubwire, ibi bintu wabika aha ngaha, tutegereze ejo ni kwa kangahe? Ejo ni kwa gatanu, tuzarema hehe? Kayonza weho kewanyu karitasi. Reka ahubwo dutuze tubanze tumenye bika aha ngaha. Uretse mwana ko twirukanse. Nta bintu twari dufite. Boro zacu. Itonde nkwereke. Abapolisi bari Reba banazi. phone yawe. Na polisi bavuze ntabwo yaje, bivuze ko babajama. Batubeshaga, batutsimbuye umuzigo. Dukora boro zacu. Ese turirirwa iki, Imana? Mwana, tubwana turi boro zacu. Tiyari, Imana. Twagiye. Mwana, mwitonde. Mwana, bashobora kuba bahishe. Ubizi yewe, twa n'ubundi wari wandiye. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe rwose. Gushyigikira sub, mukomeza mushyireho, musharinge, like, comment kuri Rukara TV, ku buryo rwose mujye munatwandikira niba video yagushimije, ubwire ngo video yagushimishije. Ikindi noneho ubu ngubu turi no kuri Felix Show TV. None ubu ngubu igiye kuzabona n'abari bose mujya mwumva nyine mu Rwanda bakomeye bose, niho bagiye kujya bahurira. Ubwo rero inkunga yanyu turayikeneye, mukore subscribe mbere na mbere kugira ngo mukomeze mudushyigikire. Ciao ciao.